Mukuru arakuze bihagije pe. Nuse ari hehe? Uzi ko koko afite n'imwe. Yagize mwe aragiye, dore byose n'amavarisi yazinze. Ko ni Nawe kuri inshuti wamugiriye na. Ubwo nawe ugira ugenda uve muri uru rugo. Si bo bahindusi ya ibikoko urara. Wavana ukagera kuri uriya mugabo nushaka. Hari umugabo nushaka hano. Ibikoko mobe bari hano. Uyu nguyu muziranye. Wagaba ibyo ugaba, ngafata ibyo, ugafata ibyo nyuma. No kubeshyanya, tubwizanye ukuri. Ubu ngubu uri koko uri kubona Tubwizanye mwayihe? ukuri. Uri kubona mwayihe mu by'ukuri ku buryo atajya kwibana? Si muri mu mikino n'akahe gakino muri gukina hano? Akahe gakino se? Izi ka gakino kagenda utarara y'ikibuga. Ibikoko. Mubebe wande uri kuvuga mubebe wande. Kandi narakubwiye umfata nk'umuntu w'ikigo utagira 12. Nabwira ibintu biri kubera aha.